Agwaba abantu benshi baribeshya baravuga ngo magaru ivura sida ariko ndagira ngo nkubwize ukuri magaru ntago ivura sida ahubwo magaru ikintu ikora yongera amaraso magaru ikintu ikora nanone kuko irimo vitamine A na B na C kuko vitamine nka B mbese vitamine ziboneka mu mboga ziri no muri magaru rero hari gihe abantu benshi cyane bibwira bati ngo magaru ivura sida ntago magaru ivura sida ahubwo magaru ifite ibintu byinshi cyane ivura harimo indwara zo imbere mu mubiri harimo indwara zo ku ruhu harimo n'indwara nyinshi zigiye zitandukanye magaru rero niyo mpamvu nabwira abantu bari kwa muganga abantu babuze amaraso nibakoreshe magaru kuko ikitumye tubaho kuri iyi si ni ugufasha abanyarwanda kugira ngo abanyarwanda babashe kubaho neza banafite n'ubuzima bwiza umuntu uri kwa muganga wabuze amaraso afata amagaro kayisekura akayishyira mu mazi yamara kuba umutuku akanywa magaru rero ni magaru ubundi wayifata nk'uruboga rufite ama vitamine hafi ya zose warufata nk'uruboga ruvura indwara nyinshi cyane yego niyo mpamvu abantu benshi cyane bajya bibwira bati magaru giteyemo n'ubugi gifite ama vitamine menshi atandukanye ngo buriya magaru ntiyavura sida abari ukwibeshya magaru rero ntago yavura sida magaru kuko igize gute irakomeye kandi hari uburwayi bwinshi cyane ivura butandukanye ntago rero nk'uko abantu benshi cyane babivuga bavuga ngo magaru ngo ivura sida babeshya ubundi magaru ikintu nyiziho magaru cyo koza yongera abasirikare bashinzwe kurwanirira umubiri magaru ikindi kintu nanone ikora yongera amaraso hari igihe amaraso yawe aba ari makeya wenda dufate nk'umuntu uba kwa muganga baramutegetse kuzajya anywa amaraso cyangwa se baramutegetse bamusabira amaraso cyangwa se nk'umuntu ufite amaraso makeya y'umubiri ajya akoresha amagaru abashakashatsi murimo kunyumva muyikoreho ubushakashatsi magaru muyifate murebe ibintu yongera mu mubiri kuko ni byinshi murasanga ikintu cya mbere ikora amagaru magaru yongera amaraso icyo ni ikintu cya mbere muri busange magari kora abandi bantu rero bari bufata iki cyatsi bakagishyira muri laboratwari bagapima bakoresheje ibyuma kabuhariwe muraza gusanga iyi magaru nanone ikora iki yongera imbaraga zishinzwe kurwanirira umubiri kubera ko vitamini ziba mu mboga izi za rwatsi no muri magari gira gute no muri magaru ibamo izo vitamini zose ziri muri magaru magaru ubundi urayifata ukabanza ukayikorera isuku ugafata ibibabi byayo ukabironga wamara kubironga ukabireka bikumuka warangiza ukayisekura wamara kuyisekura ugafata amazi meza ari yanywebwa warangiza ukamenamo amazi ugatereka hariya ukayireka nyuma y'iminota 30 ya magaru iba yabaye umutuku iyo imajije kuba umutuku urayifata ukayinywa urayifata ukayinywa wamara kuyinywa noneho ikakongerera amaraso ikakongerera n'abasirikare barwanirira umubiri magaru rero ikora ibintu byinshi cyane magaru n'ahantu bakubise inkuba yakubise ujya kuhagangahura ahantu hari amahano ujya kuhagangahuza amagaru ahantu mbese magari ikora mu bintu bijyanye n'imigenzo imiziririza imihango ibintu byinshi cyane magari igira gute magaru ibikoramo kubera ko magaru ushobora kuyikoresha ahantu inkuba yakubise ushobora kugenda ugasanga ahantu inkuba yahakubise ushaka kuhagangahura ubwo nagira ngo urimo kunyumva nawe uhita ubake uhita uba umugangahuzi nawe ujye wiyita muri bamwe bagangahura nyine ko nawe uri umugangahuzi magaru urayifata ukayivuguta yamara kuba umutuku ukagenda ukayiminjagira ahantu inkuba yakubise
se ukavuga uti wankuba we ntuzongere kugaruka gukubita aha hantu. Icyo gihe yubikoze gutyo ntage inkuba yongera ngo ihakubite. Ni nayo mpamva ahantu inkuba yakubise iyo utagiye ngo uhagangahure inkuba irongera ikagaruka ikahakubita bwa kabiri. Ariko kugira ngo inkuba itazagaruka ngo ihakubite bwa kabiri, uragenda ugafata amagaru iyi ngiyi urimo kureba ukayivuguta. Wamara kuyivuguta yamara kuba umutuku ukagenda ukayiminjagira kuri cya giti inkuba yakubise, cyangwa se kunze inkuba yakubise, cyangwa ku kindi kintu runaka inkuba yakubise, ukahaminjagira amagaru yabaye umutuku. Warangiza ukavuga uti wa nkuba we ntuzongere kugaruka gukubita aha hantu. Icyo gihe aho hantu buhagangahuye ububaye kandi umwe mu bagangahuzi. Yego, magaru rero ikora ibintu byinshi kuko ivura indwara zo ku ruhu, ariko mu kanya ndaza kuzibabwira kuko harimo izitavura. Magaru ivura indwara zo ku ruhu, magaru ivura indwara zo mu mubiri imbere. Wumvishe ko magaru yongera n'ubudahangarwa bw'umubiri, ituma umubiri wirwanaho kuko magaru ifitemo amavitamini menshi. Kandi magaru, ikindi kintu magaru ifite, ifitemo ubudahangarwa. Magaru ikintu nyiziho cyane cyane cyambere ikora nuko yongera amaraso. Yego, hari benshi cyane bankurikiranye wendo bafite ikibazo cy'uko amaraso yabo ari makeya. Niba ushaka amaraso yawe yiyongera, jya ukunda gukoresha imboga rwatsi, ariko cyane cyane magaru, kubera ko magaru ubwayo yongera amaraso. Yego, kandi ujye ukunda no kurya imboga nyinshi, jya ukunda no kurya regime y'ibintu bibisi, kuko regime y'ibintu bibisi nayo yongera iki? Yongera amaraso. Rero hari byinshi cyane twababwira, hari byinshi cyane twababwira kuri magaru, ariko ndabashimira kuba wenda bamwe barambwiye ati tubwira indwara magaru ivura zo ku ruhu zirenga nk'icumi. Okay, ndaza kuzibabwira mu kanya indwara zo ku ruhu zigera ku icumi magaru ivura. Nongere hari n'undi wanyandikiye arambwiye ngo tuvubwire indwara indwara icumi n'eshatu magaru ivura z'imbere mu mubiri, indwara z'imbere mu mubiri zigera kuri 16 magaru ivura. Nazo reka nzenze babwire ni nyinshi rero magaru ivura, reka nzenze babwire gatoya. Ariko turashima turashima Erina White wanditse kuri magaru, kandi Imana imuhe umu Imana. Okay, turashima nabandi bantu benshi cyane, Imana ibaha imigisha. Turashima nabandi bantu bagiye bandika ku cyatsi kitwa magaru, bandika ku indwara kivura. Turabibashimira rero kubera ko magaru idufasha mu kuvura indwara nyinshi zananiranye. Ari benshi cyane mbese baba bafite uburwayi bashaka kugira ngo mbafashe mu bijyanye n'imivurire. Wadusanga kuri 0785213054, 0785213054, 0725951010, 0725951010, 0785513054. Iyi iri no kuri WhatsApp ya 0785513054. Okay, ni byiza rero. Ariko turashimana Erina White, nakunze ikigisho cye cyitwa icyumweru cy'isanzure. Ubundi icyumweru cy'isanzure ni igihe isi zamara ku isi, iyi si gakurwaho hakaza ijuru rishya n'isi nshya. Erina White yanditse avuga ku cyumweru cy'isanzure kigizwe n'imyaka 600,000, noneho kongeraho n'imyaka 1,000 n'imyaka 1,000 iri mu byahishuwe igice cya 20. Yavuze ku myaka 600,000, ukongeraho n'imyaka 1,000 iri mu byahishuwe igice cya 20. Noneho Erina White mu byo yanditse, yanditse yuko iyo myaka 600,000 izarangira mu mwaka w'2027. Mu mwaka w'2027, bamwe bavuga ko ari mu mwaka w'2027,
abandi bakavaho ni mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo itatu na rimwe, ariko njye naje gusanga mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo itatu na rimwe aribwo Yesu azagaruka akaza kwima ingoma y'imyaka igihumbi, akaza kwima ingoma hano ku isi. Nimwitegure rero mu mese bishura byanyu mu maraso y'umwana w'intama, kuko mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo itatu na rimwe nibwo Yesu aje kwima ingoma nk'uko icyumweru cy'isanzuro kibivuga. Murebe ibitabo mwige icyumweru cy'isanzuro. Icyumweru cy'isanzuro rero kigizwe n'imyaka ibihumbi birindwi, harimo imyaka igihumbi iri mu byahishuwe igice cya makumyabiri yuzuza imyaka ibihumbi birindwi, kandi iyo myaka ikazarangira mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo itatu na rimwe Yesu akaza kwima ingoma. Itegure rero twinjire mu bwami bushya bwa Yesu Kristo, tujye kwima ingoma y'imyaka igihumbi, tujye mu bwami bw'iteka ryose, aho tuzishima ahantu hazaba hari umunezero ubwo bwami bwa Yesu Kristo. Nanza ribayo, nta ntambara ibayo, nta nyota, nta kubabara, nta muborogo, nta mavuriro, nta hantu haba ibyiza, mbese ni ubwami bw'iteka Daniyeli yabonye mu gitabo cya Daniyeli igice cya kabiri ahavuga ku bwami bwa Yesu Kristo. Turakomeza, reka nze mbabwire indwara magaru ivura hafi ya zose, yaba izo ku ruhu zigera ku icumi, yaba na cumi n'eshatu zo mu mubiri imbere. Reka nze mbabwire indwara zigera ku icumi zo ku ruhu magaru ivura, mbabwire n'indwara cumi n'eshatu z'imbere mu mubiri magaru ivura. Ndagaruka mu kanya.